tukivuga kuri iyi nama y'abaminisitiri kandi hari n'ibyagarutsweho aho hemejwe umushinga w'itegeko rigenga ubutaka mu Rwanda. Reka mpe umwanya mugenzi wanjye Uwera Jean Maurice aho ari muri studio ya kabiri ari kumwe na minisitiri w'ibidukikije Dr. Jeanne d'Arc Mujamara ndetse na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Professeur Shyaka Anastase. Maurice, umwanya ni uwawe. Urakoze cyane Leonce Kanzayire. Nkuko wari ubikomojeho mu byemezo by'inama y'abaminisitiri hemejwe umushinga w'itegeko rigenga ubutaka mu Rwanda. Niyo mpamvu muri studio ndi kumwe na minisitiri w'ibidukikije ni Dr. Jeanne d'Arc Mujamara. Ndi kumwe kandi muri studio na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ni Professeur Shyaka Anastase. Bombi baradufasha gusobanukirwa neza ibishya biri muri itegeko. Aha ngaha nkaba nahita mbaza minisitiri w'ibidukikije Dr. Jeanne d'Arc ku bijyanye n'icyo mwabwira abaturage ku itegeko rya risanzwe ariko tukanabihuza n'iri rishya aho imicungire y'ubutaka uko yaba yifashe. Murakoze cyane. Hari ibishya byinshi biri muri iri tegeko, muri uyu mushinga w'itegeko uracyari umushinga. Hari nk'igabagabanya y'isambu, hari uburyo bwo gutunga ubutaka. Wenda ntangiriye ku igabagabanya ry'isambu. Mu itegeko turiho dukoresha ubu ngubu ntabwo byari byemewe ko umuntu ahabwa icyangombwa cy'ubutaka buri munsi ya hektare. Nk'umubyeyi yashobora guha abana amasambu ari munsi ya hektari ariko abo bana ntibashobore kubona icyangombwa. Ubu rero icyo uyu mushinga w'itegeko uje gukemura ni ibibazo abaturage bagiye babaza basaba Leta ko yabakemurira. Ubu n'umuntu ufite ubutaka buri munsi ya hektare afite uburenganzira bwo guhabwa icyangombwa muri bwa burenganzira bwo gutunga ubutaka. Gusa mu mikoreshereze y'ubwo butaka n'ubundi amategeko y'imikoreshereze y'ubutaka azagumaho guhuza ubutaka ni ngombwa. Niba mfite igice cya hektari ukaba ufite zero n'ibice bitatu bya hektari tugomba kubuhuza. Aho ngaho niba hari igihingwa runaka cyatoranyijwe ko kigomba kuhahingwa tugahinga twese igihingwa kimwe ariko ufite icyangombwa cyawe nanjye mfite icyangombwa cyanjye. Ibyo ni igisubizo ku byifuzo by'abaturage. Hanyuma mu buryo bwo gutunga ubutaka, muri uyu mushinga w'itegeko harimo uburyo bubiri umuntu ashobora gutunga ubutaka. Hari uburyo bw'inkondabutaka cyangwa se freehold, hari n'uburyo bw'ubukode burambye. Ubukode burambye ubundi nibwo twese dutunze, ariko ubwo bukode burambye twahabwaga imyaka 20 gusa. Ndayita gusa kuko imyaka 20 ni mike cyane. Noneho abaturage bakavuga bati dukeneye umutekano w'umutungo w'ubutaka. Icyo ni cyo gisubizo rero Leta yaduhaye muri uyu mushinga w'itegeko ko umuntu azajya atunga ubutaka bwe mu bukode burambye imyaka 99 ikongerwa nta yandi mananiza. Mu ndimi z'amahanga ni automatic. Ubwo ni ukuvuga 99 yashira ukongera 99 yashira 99 urumva ni nk'aho ari burundu. Gusa buri gihe umuntu akubahiriza iyo mikoreshereze y'ubutaka. Ikindi kandi muri uyu mushinga ni uko registre y'ubutaka cyangwa se imyandikire y'umutungo w'ubutaka nayo izakorwa mu buryo bw'ikoranabuhanga ku buryo ntabwo umuntu azongera gukenera kujya gushaka rwa rupapuro rusinyweho. Meya w'umujyi wa Kigali azajya ashyiraho signature elektronike cyangwa se signature mu buryo bw'ikoranabuhanga, umukono mu buryo bw'ikoranabuhanga. Noneho ubona icyangombwa cyawe mu buryo bw'ikoranabuhanga, uwukeretse wese abone ko ari icyangombwa cyuzuje ubuziranenge. Mukiri aho ngaho minisita, nababaza ku bijyanye n'umuco wo mu cyaro cy'u Rwanda aho umuturage yibikira icyangombwa cy'ubutaka iwe mu rugo kuko azi neza ko rihanakerekana nk'umutungo asanzwe abitse mu rugo. Muravuga ko bigiye gutangira kubikwa mu buryo bw'ikoranabuhanga, uburyo bw'impapuro busanzwe umuntu abika akaba yarwereka umuntu bujya kuvaho nabwo bushobora kugumaho. Niba nshaka kubika urupapuro ubwo ngo nzajya ngenda ku irembo kugira ngo ni urwego Leta yadushyiriyeho aho abantu bahabwa serivisi mu buryo bw'ikoranabuhanga, noneho ncapishe cya cyangombwa banyohereje mu buryo bw'ikoranabuhanga.
bakincapire nshobore kuba nakijyana mu rugo nkibike. Reka tuhite tunyarukira no ku bibazo bibonerwa ibisubizo kubera iri tegeko rishya. Hari ibibazo byanga bikundira iri tegeko byabonewe ibisubizo bishyashya. Hari ibibazo nk'ikibazo abaturage bibazaga cy'imyaka umuntu atunga ubutaka. Yego. Ubu ngubu umuntu ashobora kwicara agasinzira kubera ko imyaka 20 niba yari igiye gushira ngira ngo kuva twatangira kwandika ubutaka hari hasigaye nk'imyaka 6. Ubu ngubu umuntu wese yibazaga ati imyaka 6 irashize bagiye kunyaka ubutaka. Nubwo byanditseho ko ushobora kuvugurura icyo cyangombwa nta mananiza. Ariko ubu noneho imyaka 99. Yiyongeye nta mananiza. Umuntu ashobora gushaka inguzanyo y'igihe kirekire. Yego. Agatanga ingwate kuri bwa butaka aha ndavuga nk'umunyarwanda ashobora gushyiraho ishoramari rirambye rizamubeshaho we n'umuryango we n'abamukomokaho bose. Icyo rero ni umutekano umuturage azagira ku mutungo w'ubutaka. Na cya kindi kandi cy'ikoranabuhanga kizadufasha mu kugabanya isiragira ry'abaturage bati imirimo bagombye kuba bakora ibabyarira inyungu bajya gushaka ibyangombwa by'impapuro. Ariko nanone bizanakemura no kubungabunga ibidukikije. Yego, yego. Kuko impapuro nyinshi dukoresha ziba zavuye mu biti. Iri tegeko ryaba rivuga iki ku micungire y'ubutaka mu mijyi no mu cyaro? Mu micungire y'ubutaka mu mijyi no mu cyaro, wenda duhereye mu mujyi wa Kigali, imicungire y'ubutaka izajya ikorwa ku rwego rw'umujyi wa Kigali dukurikije yuko umujyi wa Kigali wagize ivugururwa. Ubu icyari uturere kikaba kidafite utwo turere tukaba tudafite ubuzima gatozi. Umujyi wa Kigali akaba ari ufite ubuzima gatozi. Noneho iyo micungire n'imikoreshereze y'ubutaka bikazaba bikurikiranwa n'umujyi wa Kigali. Ariko ntibivuze yuko twayashyize kure ubuyobozi tugiranyije n'aho abaturage bari, ahubwo twabubegereje cyane muri bwa buryo bw'ikoranabuhanga. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali azajya gusinyira aho waba uriho hose, niyo waba uri Ishyorongi. Ishyorongi ni mu mujyi wa Kigali. Yego. Ubwo ni ukuvuga ngo azajya gusinyira icyangombwa cyawe ugihabwe utiriwe utakazi cyangwa se uta imirimo ikubyara inyungu. Itegeko rishya riteganya ko uzahabwa icyangombwa cy'ubutaka nyuma ntakoreremo ibiteganyijwe azajya yamburwa icyo cyangombwa. Ese ubusanzwe byari bimeze bite? N'ubundi byateganywaga ko umuntu uhawe icyangombwa cy'ubutaka bikurikije n'icyo agiye kugikoreraho nko gutura, mfashe nk'urugero rwo gutura, ubundi umuntu yahabwaga imyaka 3 kuba yatangiye kubaka kuri ubwo butaka. N'ubu ngubu niko bimeze. Ariko ubu ngubu noneho kubera ko itegeko rije risubiza ibibazo abantu bagiraga by'imyaka mike yo gusaba inguzanyo cyangwa se ibibazo by'inyandiko z'ubutaka, ubu ngubu imyaka 3 nizagishira uzajya wamburwa uburenganzira kuri ubwo butaka. Byaba byiza rero dukurikije n'igishushanyo mbonera cy'imikoreshereze y'ubutaka, icyo wasabiye ubutaka akaba ari cyo uhakorera. Ibi bizagabanya na bya bibazo abantu bajyaga bahura nabyo by'abaspikira, navuga abantu abashabitsi bagura ubutaka bakabubika ngo kugira ngo buzahende babone kubugurisha, kuko ubutaka bwacu ni bukeya. Ikindi kandi tugomba kubukoresha icyo bwagenewe. Aha ngaha nagira ngo mvuge yuko no muri bwa buryo bwo gutunga ubutaka n'inkondabutaka, Abanyarwanda bazajya babona inkondabutaka gusa kugeza kuri hektare 2. Naho abanyamahanga bazajya babona inkondabutaka ariko binyuze mu iteka rya Perezida wa Repubulika. Murakoze Minister. Ndi kumwe kandi na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Professor Shyaka Anastase. Natangira mubaza aho iri tegeko rifite n'izihe nyungu zigaragara ku muturage muri rusange zivuye muri iri tegeko. Murakoze. Ngira ngo inyungu ikomeye ku muturage turayibona ahantu habiri. Yego. Ariko hubakiye ku ihame rikomeye. Iri tegeko rije ari igisubizo, ni igisubizo
guverinoma imaze kwegeranya ibitekerezo n'ibyifuzo by'abaturage bishingiye ku bibazo bitandukanye bahoranaga nabyo yagerageje kubyegeranya ikaba ikizanye nk'igisubizo kugira ngo tujye muri icyo cyerekezo cy'imiyoborere ishingiye ku muturage ariko n'imiyoborere umuturage yagize mu ruhare yego icyo gisubizo rero ni ikihe ko ngira ngo ministre yabikomoje hati hari abaturage benshi bavugaga batari ko se ko mfite ubutaka akaba ari ubwanjye ariko nkaba ntashobora kubona icyangombwa ngo kubera ko ari buto kandi nta bunini buhari icyo ni ikintu cyagaragaraga ko cyari imbogamizi kandi cyashubijwe kuko umushinga w'itegeko urateganya ko ubutaka bwose bwaba santimetero imwe bwaba hegitari bwaba igice cyayo ubutaka bwose umuturage afite uburenganzira kuri uwo mutungo we afite uburenganzira icyo kibazo cy'uburenganzira nk'inyungu ku baturage benshi cyabonetse kandi turabizi ko igice kinini cy'abanyarwanda bafite ubutaka buto ubwo rero ni igisubizo n'inyungu yumvikana ku baturage benshi indi nyungu ya kabiri ni ijyanye n'imitangire ya serivisi ya mbere ni uburenganzira ariko ubwo burenganzira bufitanye isano n'inyungu n'ubukungu kuko niyo wagira igice cya hegitari ushobora no kuyijyana muri banki bakaguha inguzanyo ugakomeza ugakora ibindi bikorwa ukiteza imbere ikijyanye rero n'imitangire ya serivisi nacyo minisiteri yagikomojeho ni uko mu by'ukuri imyaka 20 dutangira twari tuzi ko ari myinshi ariko biragenda bigaragara ko ari mike n'ejo bundi twatangaga ibyangombwa dutangira ari ku gihe cyageze ntabwo ari ngombwa rero ko abaturage uko bwije n'uko bukeye batekereza kujya gusaba ibyangombwa kandi ubwo tuvuga imitangire ya serivisi ntabwo turimo kubivuga gusa ku baturage ni no kureba n'izo nzego zibikora ntabwo ari ngombwa ko inzego buri kanya ziba zirimo guha kongera kuvugururira umuturage icyangombwa cye uko bwije n'uko bukeye ntibakore abantu ntibakore ibindi ni imitangire ya serivisi rero yanogejwe ariko no korohereza abanyarwanda no kugira ngo uwo mutungo nyine ube ukwanditse mu gihe gifatika kinini icyo turabifata nk'ikintu gikomeye indi nyungu ya gatatu murabizi ubutaka nyungu ya gatatu ku banyarwanda ubutaka ni umutungo ukomeye ariko buri mwaka abanyarwanda bariyongera ubutaka bwo ntibwiyongera bivuze ko rero uyu munsi buradutunze ariko no mu myaka 100 buzadutunga kandi mu myaka 100 tuzaba twikubye ngira ngo buri mwaka abanyarwanda biyongeraho abaturage bangana n'abakarere kamwe ni ukuvuga ngo mu myaka 100 u Rwanda ruzaba rwikubye nibura inshuro 3 kandi ubwo butaka bugomba kuba bushobora gutunga ba banyarwanda bikubye inshuro 3 abanyarwanda bazaba bikubye inshuro 3 cyangwa zirengaho bazatungwa n'ubuhe butaka ni ukuvuga ngo ubu butaka bubyazwe umusaruro wo gutunga abantu tugomba kuburinda tukaburinda ibyo bivuze rero ko tugomba no mu mikoreshereze yabwo tugomba kuyinoza ku nyungu z'umuturage ku nyungu zacu n'abana bacu n'abuzukuru ibyo rero birazanamo ikintu gikomeye cyane uyu mutungo ukomeye tugomba kurinda kuwurinda tukawukoresha neza ariko cyane cyane bwa butaka butunga abantu ari ubukorerwaho ubuhinzi n'ubworozi n'ibindi bikorwa by'iterambere bugomba kurindwa ibyo birasaba ko itegeko ritangira uyu munsi kuko tudatangiye kare mu myaka 5-15 ntabwo tuzi aho ibibazo n'imicungire itasobanutse yaba itugejeje mu buryo bwo gushyiraho ibibazo biremereye ibyo bintu rero gukora bitatu mbona bifite inyungu ku muturage bifite inyungu ku mushoramari bifite inyungu ku gihugu bifite inyungu ku bana bacu bifite inyungu no ku buzukuru kuko tugiye kujya mu cyerekezo cy'imicungire y'ubutaka wa mutungo kamere ukomeye cya kintu kifite agaciro kari hejuru ku myumvire no ku mitekerereze ya buri munyarwanda ariko n'ubuzima bwe ku buryo tubishyiramo mu buryo noneho uwo mutungo kamere ukazadutunga neza bivuze ko tuzawubyaza umusaruro kurushaho ariko binavuze ko twazamuye uburenganzira buri wese azawukama buri wese ufite agataka gato azawukama bizamubyarira bizamukamira tukirangonye ko baba minisita munyemerere tunavuge ku bijyanye n'uburenganzira bw'umuturage kuri iri tegeko ndetse tube twanabihuza n'ikiri tegeko rizafasha ku nzego z'ibanze mu bijyanye n'imiyoborere uburenganzira n'ubwo nari maze kuvuga ko ubutaka uko bungana kose umuturage bufiteho ubuzare niba ari ubwe n'ubwe arabuhabwa icyangombwa akibike ku mufuka ariko no muri ya mashini kirimo gukora arakoresha n'ikoranabuhanga nta butaka buto umuturage adafite uburenganzira bwo kwiyandikaho icyahindutse cyiza gihuzwa na ka gaciro na za nyungu zindi mu mikoreshereze ni uko tuzakomeza kujya mu cyerekezo cyo gukoresha neza ubutaka ubutaka bwagutse niba ari ubuhinzi n'ubworozi tukabukorera igihingwa kimwe kugira ngo dushobore kububyaza umusaruro kurushaho ariko ntibihisimbura ko
ari ubwanjye nubwo ari 0 n'ibice 2 bya hegitari kubijyanye rero n'inzego zibanze ngira ngo icyo tugomba kumva cyambere gikomeye wa mutungo kamere witwa ubutaka uri mu bigize igihugu igihugu n'ubutaka igihugu n'abantu igihugu ni n'ubuyobozi cyangwa ubutegetsi bw'igihugu n'inzego zacyo ubwo rero inzego zibanze nazo ziri mu gihugu hari ndetse n'ubutaka bw'abagabo uri mu maboko y'inzego zibanze ari umutungo wazo icyo ubu turimo dushyira imbere nuvuga ngo ubutaka n'ubw'igihugu n'inzego zibanze n'iz'igihugu n'ubutaka bwa rw'inzego zibanze n'ubw'igihugu ubwo muri bwa buryo bwo kwandika neza ubutaka no kububika neza reka tubugire ubutaka ko ari ubw'igihugu hanyuma noneho ariko mu mikoreshereze kubera ko inzego zibanze nazo ari iz'igihugu zifite uburenganzira bwo kubukoresha nta kizahinduka zakomeza zibukoreshe uko zibukoresha rwose nta kizahinduka ariko ubutaka ni ubw'igihugu icya gatatu ni ukuvuga no mu mikoreshereze no mu micungire bizatworohera kurushaho nk'inzego zibanze ariko igikomeye turibwira ko iri tegeko rizanatugabanyiriza n'ibibazo abaturage bahuraga nabyo bijyanye n'ubutaka bityo bitumye n'imiyoborere mu nzego zibanze kubera ko umuturage yatuje inzego zibanze nazo zoroherwa zituze zikore neza kurushaho kandi zikorane neza n'abaturage kubera ko ibibazo byabo kuri izo nzego bizagenda bigabanuka ariko ibyo birasaba ibintu bibiri bikomeye cya mbere birasaba ko inzego zibanze nazo zongera uruhare mu gukurikirana no gucunga ubutaka kuko nizo zihagarariye leta yego icya kabiri birasaba ku muturage ndavuga umuturage usanzwe ariko n'umuturage n'umushoramari birasaba ko yubahirije amategeko afite uburenganzira bwiyongereye ariko n'inshingano ziyongereye biramusaba gukoresha ubutaka neza no kuvuga ibyo bintu ko ari bibiri rero mu nzego zibanze bizajya bihahurira nabo bibasabe kuzamura rwa ruhare rwabo na kwa gukurikirana na kwa gucunga na za nshingano ariko no gukangurira n'abaturage cyangwa se binabasabe ko n'abaturage nabo bakira inshingano zabo mu mikoreshereze y'ubutaka kugira ngo twese tworoherwe kandi twunguke muri make rije koroshya ibibazo bitandukanye byari biri mu itegeko rishaje rije koroshya gukemura ibibazo ariko cyane cyane rije kuzamura uburyo tububyaza umusaruro rije kuburinda yego kuburinda ubutaka rije no kugira ngo tujye mu cyerekezo kireba kure cyagutse gifata wa mutungo kamere ukomeye cyane nk'amata y'abashyitsi reka dushimira abatumirwa twari dufite muri studio byari bitekerezo bitandukanye ndetse n'ibisobanuro byimbitse ku bijyanye n'umushinga w'itegeko rigenga ubutaka mu Rwanda reka nshimire ministre w'ibidukikije Dr Jean d'Arc Mujawamariya ndetse nshimire na ministre w'ubutegetsi bw'igihugu Professor Shyaka Anastase baduhaye ibisobanuro bifatika ku bijyanye n'iri tegeko rishya mwakoze cyane.